Muraho neza abakunzi ba Isange TV Show, turabasuhuje aho muri hirya no hino kandi twizeye neza ko mumeze neza. Amazina yanjye ni Uwase Diane, akaba ari nanjye tubana hano kuri iyi channel yacu ya Isange TV Show. Uyu munsi tugiye kuganira ku mbuto abantu benshi bakunda kubera uburyohe bwinshi igira kandi ikaba irimo n'amazi menshi. Iyo mbuto nta yindi ni watermelon. Watermelon ni imwe mu mbuto zifasha cyane umubiri, cyane cyane mu gihe cy'izuba cyangwa igihe umuntu ashaka kongera amazi mu mubiri. Nubwo abantu benshi bayirira uburyohe gusa, ariko ifite intungamubiri nyinshi zifitiye umubiri wacu akamaro gakomeye. Ese wari uzi ko nubwo watermelon uyikunda kubera igira isukari kandi isukari nziza, ariko ifitiye umubiri wawe akamaro gakomeye? Byinshi utari uzi, sobanukirwa muri iyi videwo. Ndakwibutsa gukora subscribe niba utarayikora, hanyuma tubane muri iyi videwo, kandi ndagushishikariza kureba iyi videwo kugira ngo irangire, urusheho gusobanukirwa ibanga riri ku musozo wayo. Reka turebere hamwe akamaro ka watermelon ku mubiri wacu. Watermelon ifasha umubiri kugira amazi ahagije, cyane ko igizwe cyane cyane n'amazi menshi. Ibi bituma ifasha umubiri gutuma umuntu adatakaza amazi, cyane cyane igihe cy'izuba cyangwa nyuma y'imyitozo ngororamubiri. Kurya watermelon bifasha umubiri gukora neza kandi bikagabanya umunaniro uterwa no kubura amazi. Akamaro ka kabiri ka watermelon: ifasha umutima gukora neza. Iyi mbuto irimo intungamubiri zifasha umutima, harimo vitamine n'izindi substances zifasha amaraso gutembera neza mu mubiri. Kurya watermelon kenshi bishobora gufasha kugabanya ibyago by'indwara zimwe na zimwe z'umutima. Iyo ni watermelon turimo tubabwira. Akamaro ka gatatu ka watermelon: ifasha uruhu kugira ubwiza. Watermelon irimo vitamine C ndetse na vitamine A, bifasha uruhu kuguma rusa neza kandi rukagira itoto. Izi vitamine kandi zifasha uruhu kwirinda kwangirika no gusaza vuba. Ako turi kuvuga ni akamaro ka watermelon. Watermelon ifasha igogorwa ry'ibiryo. Kubera amazi menshi ndetse na fibre nkeya iba irimo, watermelon ifasha igogorwa ry'ibiryo kugenda neza kandi igafasha umuntu kwirinda impatwe cyangwa se kwirinda kwituma bigoranye. Watermelon nanone kandi ifasha kugabanya ubushyuhe mu mubiri. Abantu benshi bakunda watermelon igihe hashyushye kuko ibafasha umubiri kugira ubukonje cyangwa se kugira ubuhehere, kumva umuntu aguwe neza mu mubiri, ndetse ikanabafasha kugabanya ubushyuhe bwinshi mu mubiri. Ni imbuto nziza cyane kurya nyuma y'urugendo cyangwa se igihe umuntu yumva ashyushye cyane mu mubiri. Watermelon kandi ifasha abasirikare b'umubiri kuko irimo antioxidants zifasha umubiri kwirinda indwara zitandukanye ndetse no gukomeza kugira ubudahangarwa ku mubiri w'umuntu. Ahangaha watermelon, ibi byose ni ibimenyetso bikwereka ko ari imbuto ukwiye gushyira hafi, ari imbuto ukwiye gukunda cyane cyane mu bihe by'izuba nk'ibi ngibi twegerejemo. Inama twaguha: nubwo watermelon ari nziza, ni byiza kuyirya isukuye kandi ntibikabye cyangwa se ntuyirye ku rugero rukabije, cyane cyane ku bantu bafite ikibazo cy'isukari nyinshi mu maraso. Ahangaha niba ufite ikibazo cy'isukari nyinshi, ntabwo uyirya ku rugero rwo hejuru kubera ko nayo ubwayo irimo isukari. Nubwo irimo isukari karemano, ariko ni byiza kugira ngo uyirye mu rugero. Niba ukora imyitozo ngororamubiri, watermelon ni imbuto nziza zagufasha kugarura amazi mu mubiri, cyangwa se igihe wumva byanga bikunda wumva ushyushye mu mubiri, ukwiye kwiyegereza watermelon kugira ngo irusheho kugufasha. Tugana ku musozo, watermelon si imboga cyangwa si imbuto z'uburyohe gusa, ahubwo ni inshuti nziza y'ubuzima bwiza. Ifasha umutima, uruhu, igogorwa ry'ibiryo, ndetse ikanaha umubiri amazi ahagije. Ibi ngibi byose nubikora uzarushaho kugira ubuzima buzira umuze. Niba ukunda watermelon, menya uba uri gufasha umubiri wawe ku buryo bwinshi. Ahangaha bizatuma ibyo ukora byose birushaho kugenda neza kubera ko uzaba ufite ubuzima bwiza. Turagusaba gukora subscribe niba utarayikora, wibuke gusiga comment, like. Ibyo byose ni uburyo bwo kugira ngo turusheho kubana mu biganiro byacu byiza kandi kugira ngo ujye ubibona mu ba mbere. Tubifurije gukomeza kubana n'Imana. Ciao ciao.